Yes, muri studio rero turi kumwe n'umunyamanga w'ikipe ya Tour d'Est bwana iri abyukusenye mwaramutse. Mwaramutse neza. Meze neza. Meze neza. Meze neza ariko je ubundi barabapakiye bitandatu. Amateka ariye. Amateka. Okay, na amateka ko iriya no mukino warangiye ubu mufite undi mukino mwiteguye muhagaze mute. Ya, nibyo dufite umukino twitegurira kuri uyu wa gatatu. Ku isaha ya saa cyenda kuri Gisaka Stadium. No mukino tuzakiramo ikipe ya Gicumbi. N'amatike yatangiye kujya hanze na amafaranga 2000 muri VIP n'igihumbi hasigaye. No mukino n'amafaranga n'ubundi asanzwe amenyerewe kuri iriya stade. N'igihumbi n'ubundi habasigaye. No mukino rero navuga ko ikipe yiteguye neza. Ejo habaye imyitozo ya nimugoroba. Uyu munsi nabwo habaye imyitozo ubirimo ya mu gitondo. Yes. Nimugoroba nta yindi hari. Mwazanye umutoza mushya twagira ngo nabadukurikiye abakunzi b'ikipe ya Tour d'Adresse n'aba sportif muri rusange. Ubundi uyu mutoza mwafashe muti cyemezo cyo kuzana uyu mu Kongomani bigugwe yarimo mwarimo bizi yitwa Adim Kalaba akaba ari mwazanye mwaherehe mufata uyu mukongomani mu mesi yashize twumvise abatoza batandukanye barimo Ruremesha barimo Abdul Borushimana watoza ikipe ya Bugesera Ruremesha watoza Gamukura ntago byaje gukunda finalement mwaje gufata icyemezo cyo gufata uyu mukongomani utamenyereye championnat y'u Rwanda saho nago mubona ko bishobora kumugora. Umutoza Adibo Karaba ni umutoza naje no gutungurwa numva mu myitozo avuga ikinyarwanda. Yaje kuvuga ikinyarwanda nza kumubaza mbira ko yatojeho Flash. Flash urayibuka yabaye si muhanga. Burango yayitojeho mu myaka ya kera rwose. Ariko numuntu n'ubundi ntavuga yuko ari kure ya football y'u Rwanda kuko umupira wa goma muri biriya bice by'uburasirazuba bwa Kongo usanga n'ubundi bahura na football yo mu Rwanda ibiri hafi yawe cyane. Ni umutoza ufite imyaka 47 yaje avuye muri AS Nyuki. Uretse yagishaca mu makipe atandukanye arimo za Bukavu Dawa arimo za Darling Club Virunga. Andi makipe atandukanye ariko yiganjemo ayo muri Congo yo mu Rwanda yatoje ngo ni Flash yari akiri mutoya. Umutoza ufite lisansi B ya CAF. Ni umutoza twavuga ko twarebye kuri performance ye. Ni umutoza umenyereye amakipe atari manini cyane. Icyo nacyo cyari kiri mu bintu byatugonze byanatumye dutinda gufata umwanzuro ku mutoza kuko hari umutoza uzabona ari classe cyane bikamugora kumanaginga ikipe nka Etoile de l'Est. Hahandi ikipe ishobora gutinda guhemba ugasanga na wabaye nk'abakinnyi agendeye mu nkungu ntitwamushobora. Tuba dushaka nyine wa wundi uzi ubushobozi bw'ikipe ikipe ifite amikoro makeya uzabasha kugendana nayo. Ibyo nibyo byatumye dufata igihe kirekire cyo guhitamo mu batoza bari hano mu Rwanda ndetse n'abo hanze. Ikindi ni umutoza uretse no kuvuga ngo ni umutoza ufite experience, ni umutoza umaze igihe kinini imyaka 47 ni umutoza umva ko afite experience. Ariko buriya nanone Romario abatoza bo mu Rwanda barahenze. Barahenze sorry kubivuga ariko ntibigutangaze ujya kubona ukabona umuntu uzwi umutoza wo mu Faransa araza akaguca makeya kurusha ayo mu Rwanda. Sinzi wenda mu Rwanda niba nabo bazabitekereza ariko barahenze cyane pe. Ku buryo usanga bitajyanye n'ubushobozi bw'amakipe menshi hano mu Rwanda. Ibyo rero biri mu bintu ufata ugashyira ku murongo ukabona ko bikaza bigahita biha amahirwe umutoza uturutse hanze y'igihugu. Yani mu buryo rero twamutekerejeho twaba dufite urutonde rurerure kuko nk'uko wabivuze. Ariko byaje kurangira dusinyanye na Adibo Karaba amasezerano ya retour. Byari byavuzwe yuko azizanira staff technique ko byaje kurangira azakorana na kamarade. Kuzana staff technique ye mwabyanze mute mwabyumvikanye mute nabo bagomba gukorana abarimo kamarade.
icya mbere twarebye twarebye ko ikipe dufite siwe wa Iroklis. Ikipe dufite ya nabashyi ba Iroklis na Kamarade ndetse na Rashidi no witwa Emi umutoza wa fitness n'umutoza w'abazamu witwa Kakiri. Urumva n'abatoza bagera muri bane hakiyongeraho na Adibo Karabo wa gatanu turi mu makipe ubu ngo bafite staff nini. Twedusanga mu batoza babiri bose kandi barahaguma. Nukuvuga iki icyo twebwe twarebaga nukuvuga ngo twongere imizini ngufu ariko tutageze izo dutakaza. Ikindi twagomba kubimubwira akabyumva kuko akakanya nuzana staff nshyashya ku bantu bazi by'umupira bashobora kubyumva staff nshyashya ugahita uhindura azero ku buryo abantu bose ukuramo ibyo bintu ushobora gutsanga ari wowe witeye ikibazo kurusha uko wari ukemuye ikibazo. Rero twarebye dutekereza kure turavuga tuti reka tugumane abatoza twari dufite ariko noneho twongere mu uyu nguyu uzana impinduka ze experience ariko na spirit ikipe yari ifite yo kuyitakaza muri bari abatoza bari bahari. Niyo mpamvu bose twahisemo kubagumana kuko barametriza ikipe barayimetriza nibo barokirisa abakinnyi nibo ku buryo twe tunavuga ko faza ritarangiye nabi kuri twe ntago ari bibi. Umunota 18 twari twabasabye baduhaye 16 ntago ari bibi so twabona niyo mpamvu twahisemo ko bakorana. Hanyuma mukurikije abakinnyi ikipe ifite abamwongereyemo murabona mufite icyizere ko muzava muri ariya ma ekipe arwana no kutamanuka mu cyiciro cya kabiri. Twebwe ikipe yacu yayitwa Edoreste ikintu cya mbere dushyira imbere ntabwo dufite amazina akomeye biri no kuyasinyisha ubwayo nabyo biba bisaba ikindi. Mbijyanye n'ubushobozi bwacu dufite abakinnyi bajyanye n'ubushobozi bwacu icyo dukora cya mbere ni ukuvuga ngo nta deni tufitiye umukinnyi. Abatoza abakinnyi barahembwe bagiye gukinira amacu bahembwe ukwezi kwa mbere ukwa kabiri ko ntikurarangira. Abakinnyi bahari ni bafite spirit yo kumva ko bakunze ikipe bahatana n'abakinnyi benshi bazamukanye nayo. Abakinnyi batsinze AS Kigali ibitego 2 ku busa abakinnyi bakaniye Kiyovu bakanarisa ku busa peri 2-2 batsinze Gasogi hariya bagiye Bugesera bakavanayo inota bagiye Rusizi bakavanayo inota batsinze Tenseri 4 ni babandi n'ubundi abiganjemo 80% y'abazamuye ikipe mu cyiciro cya kabiri. Rero navuga nti twongeye imizindi ngufu gusa amashyi twongeyemo navuga ko n'ejo bundi dutsindwa na polisi hakinnye babiri hakinnye umuwinga w'umukongomani n'umudefenseri w'umukongomani ariko umukaseri yahise agira ikibazo mu myitozo ntabwo yakinnyeho muri umunyagabo. Hari n'abandi babiri bahari batakinnye ariko bose barahari bazaba bahari ukena ukenge yarakinnye. So navuga rero twaratsinzwe ejo bundi ariko ntago ari ibintu biri skandale cyane gusa ibitego byinshi ni bitandatu ni byinshi nanone ku rundi ruhande ariko mwabikuyemo biba bibi iyo ugumyeyo. Navuga rero twe tugiye gukina na Gicumbi dushaka amanota 3 uko byagenda kose. Yes, reka tugushimire cyane ku mwanya muduhaye tunabifuriza amahirwe tuwadoreste tuyifuriza kuguma mu cyiciro cya mbere urugamba rutoroshye ariko tubifuriza amahirwe.